Aka kanya situation Rayon Sport irimo kuri uyu munota tuvugana, ihebera urwaje ivuga iti iyi saison irananiranye, iraza kubikemura gute ugendeye Ubundi ngiye no mu byo navugaga ariko ni mugiye gusubira ku ni isoko? Igitekerezo cyanjye. Short term, ibisubizo by'iyi minsi ni ibi. Igihe kirageze ngo umuntu abantu baririmba bamuhe ikipe, apfe ahwere cyangwa se akire tubibone. Bayihende. Uwo Indezi. umuntu witwa Muvunyi bamuhe ikipe. Ariko Muvunyi nawe. Oya. Rekomeza idée yawe. Oya, ni idée yanjye, nawe witanga igitekerezo. Ayifate abe perezida, atware ibikombe bifuza, cyangwa se anabibure, batangire babeshyabeshye ngo runaka ngo yamunanije, nk'uko ukagira ngo abandi ntibananizwa. Ikipe ntayifate ayiyobore, atware ibyo bikombe abariyo bashaka, nibimunanira. Tadeyo se we yayimuha? Iki? Tadeyo yayimuha? Eya, wayigundira ate? Niye niya se niya? Erega ibyo nabyo abantu birarambiranye. Si byazanywe na Sadate se? Niba abantu Erega buriya Sadate niwe muntu waciyemo bareba kabiri. Tujye niba abantu ukuri. batagushaka, waya, bacamo kabiri. Cyane abareyo twagiraga umuyobozi rimwe Ariko Jyo, na mbere ye tukamushyigikira hamwe. Na mbere se Ariko ntibacaga Faustin, ukura. None se igihe habayeho komite ya association, iy'imena, Oya, iy'iki? wijya Faustin, Sadate iyi yari ahari. Reka njye nyidefende. Ibipfunsi byaberaga. Byahozemo, byahozemo. Faustin, Ah, reka oya, nyidefende. uretse utarajya idefende. Reka nyidefende. Abantu barwanira ku Kamonyi. Nibyo nari ngiye Aba kuvuga. Prosper niba ngo Uretse nyidefende ariko se. runaka. Uretse Sadate mu yari mwanya. yakaje muri Rayon Uretse Sport. mu nyiwe umwanya. Oya, uretse noneho gato jyo, mbere yuko ugenda kwa yari ari pembeni mu minsi ishize. Pembeni. Oya, bose oya. Aje buriya yari pembeni. Oya, uretse. Uribaza. Batangiye mu ntangiriro, Oya, uretse. hari igihe yatuje Yo, arabyihorera. Oya, uretse. None se yahamagawe Oya, nande? uretse. None se bazana Oya. ba Durayi Jaro yari Oya, ahari? uretse uribuka Tadeyo. Erega, abo Durayi Jaro mufate nka se umaze gutsinda uribuka igitego Tadeyo. kimwe. Uribuka Flop Tadeyo. ntaho zitaba Oya, ku isi. uribuka Tadeyo avugira kuri radiyo ati Sadati ni ikibazo. Ni ikibazo ariko. Oya, buretse bakana N'ubu ni oya, ikibazo. buretse bakanahamagarana Muvunyi bati Sadati ni ikibazo. Ahubwo Ari njyewe Tadeyo ari kumwe na Muvunyi. Reka Oya, njye buretse, mbabwire buretse, icyo nenga bano basaza. Tadeyo, oya, Sadati oya, Sadati niwe agiye kubwira ati Tadeyo tandukana na Muvunyi. Byanashoboka. Ata cyane. None se wabibwirwa n'iki? None se reka nguhe urugero, Faustin. Bifashe kanya ki kugira ngo Tadeyo yisanga ari kumwe na Sadate direct? Biragaragara ko yari accélérateur. Wowe uvuga ngo umuntu Oya, ni yaracecetse, intege nke. ariko ntabwo uzi icyo cyari kiri. Ni intege nke za ba Muvunyi n'abo Kandi basaza bari Faustin, bazi. hari ikintu mwebwe birengagiza. Kera abayobozi uvuga ngo habagaho kurwana ngo ni Nyanza, ni abayobozi bashwanaga ubwabo, ariko ntibyazaga mu bafana. Abafana ba Rayon Sport babaga bari hamwe. Izi ko assemblée Oya. générale, Oya. izi ko assemblée générale ya Rayon Sport yabaga iminsi 3. John we. Ntacyo byari bitwaye. Alpha Plus bakarwana, bagahaguruka, ikagaruka, Ariko bakongera bakarwana. reka nkubwire, nta mufana wigeze urwana n'undi Barwanaga mu bapfa mazina. Ariko jyo nabo bashobora kukubaza, Sadati yakubaza wenda abari ku ruhande rwe, niwe wazanye iby'ama fan club, ntibyaje mbere ye. Gufata impande biva mu ma fan club Oya, nyine. ukongera kwibaza Abantu aho bari bamwe bahita Oya, bishyiramo ati Umva twe rero, tugiye kuri umva uyu, nkubwire ahantu twe tugiye ujya. kuri uyu. Utarajya Umva ukuntu aho byavutse. Akanakubaza se Sadati yarizanye? Umva ibyo Sadate yazanye muri Oya, fan club rero. oya, buretse. Umva ikindi Tubanze, oya, gikomeye. banze muri icyo Sadati yaje ati kanye ko umufana yatanze menshi Faustin, kurusha urabindusha. umuyobozi. Ni ikibazo. Ntibinasa neza. Niba ari umuyobozi afite n'inshingano, afite n'ubwo bushobozi, noneho umufana uri ku ruhande udafite izo nshingano, Biragaragara ko abo ngabo kwitora, kwiha umurongo byarananiranye. Nicyo cyagoye. Nibyo Icyo muri banjye Tanzania ucyemere. byari byarananiranye. Kwiha umurongo byarananiranye. Yewe, noneho- Buri wese utanze amafaranga araza. Nk'uyu munsi wenda reka tubijyemo, haravugwa ikintu cy'uko Rayon Sport hari icyitwa trio cyaje kirimo kiravugwa nyine, ko Tadiyo afite abantu babiri arimo arakorana nabo. Abo babiri bakagira wenda urubyiruko cyangwa se abandi bashya muri Rayon barimo baraza Cyangwa biteguye nabo kumufasha. Oya, buretse utararengaho, nabo baje biturutse ko hari abo Tadeyo yakoranaga nabo Bagiye ku ruhande. bamutaye. Bamutaye. Nacyo tukigaruka. Kandi Nabo baje mu buryo busa n'uko bari basanzwe bakora. Biravugwa ko abo nabo baje ngo bagiye kugura abakinnyi babiri. Kandi baje ari uguhangana, ntabwo baje ari ugutanga igisubizo muri Nta Rayon Sport. murongo bagiye wa Urumva, mugani. iyo trio, Urabyumva? iyo trio ije Kuko kuvuga ngo uzanye amafaranga ngo ngiye guhita nongeramo abakinnyi, ariko kugira ngo twemeze bariya bandi. Bariya bagiye. Kandi bariya bandi nabo bagiye kugira ngo Tadeyo bavuga ati Tadeyo Imunanire. nitumusiga wenyine imunanire agende. Abareba bamuseke. Bamuseke, bamuhe inkweto. Haje izindi mbaraga. Ariko mu makipe y'abafana, Faustin, nka kumwe twavugaga muri Yanga, nabyo byahoragaho hataraza nyine GCM. Noneho, Ni ibintu bigoye ko byacika hakaza aba bantu. mu gihe Umurongo se uzatangwa nande? Uyu umushinga bavugaga Umurongo. wari mwiza, reka mvuge ko umushinga bazanaga wari mwiza, ariko rero nabo reka mu kuwuzana nabo barabeshya n'ubundi bawuzanye muri sous forme ya Rayon Sport. Yabaga ari uguhangana. Urumva, reka Faustin nyina muzanye umushinga uzatwungukira, nanjye rwose ni ngewe uwuzanye. Ariko sintanze ifatizo ry'uwo mushinga. Burya nubona iyo baravuga ati: "Jyewe ntanze miliyoni 300 cyangwa se 100 da." Ariko ntabwo amafaranga nta muntu nzi wayatangira. Oya, mu mushinga kandi uzunguka. Ah, wunguka ibintu. Oya, kandi azunguka, ari umushinga Ibintu uzungukira bya Rayon Rayon Sport Sport. ntituba tubibona. Ariko Tadeo, ikintu aba basaza nabo aho ho kuri iyo bigeze kuri Tadeo, bo mbashyira mu gatebo kamwe, kuko burya umuntu yagukosereza umwana wawe, urugero, uremera ugapfana nawe. Ntabwo wamureka kumwishyura minerval ngo umwana wanjye ngo akora amakosa ku ishuri, Ubwo rero ngo reka mureke. Inenge ibiyande. Urumva? Noneho uyu nguyu uvuga ngo ikipe bayiharire Muvunyi. Oya, buretse Muvunyi se itararenga. Njyewe ikintu nenga ariho ni Oya, Dasi. buretse se. Birangira Leonidas abantu arasa bavuga nkaho ati- yereka abareyo ko Muvunyi ari we kibazo, ngo bamuhe ikipe bayimunagire. Oya, kuko se muvuga ko ari umubyeyi? Nibi bivugwa no mu Ariko banyamakuru, ariko John, Leonidas John, nta mureyo urajya John, kuri mikoro John, ngo avuge ngo Muvunyi ni umubyeyi John, kandi yaba John, ya. Unavugishije ukuri, ari mu bibazo Rayon Sport ifite. None se ntumushyira mu gatebo k'abo None bandi? se ubundi nanjye muri Rayon Sport aka kanya mfite ubushobozi nakemvoruvamo, kuko ntiwankuramo, kuko ndi umureyo. Hari ikintu njya nemera, abantu bavuga ngo Ariko nibavemo, baravamo ntufite ijambo, bageze. ntufite ijambo nk'irya Muvunyi. Nta nubwo ubwo Ushobora bushobozi kuba mufite. uyu munsi ari gukorana na Tadeyo, Nta nubwo ubwo ejo bushobozi agahita mfite. ahindura akaba ari kumwe na Rwagacondo na Murenza Budara. Ejo akaba ari kumwe na Sadate, ejo akaba ari uwo muvunyi. John, ibyo niba utabibonamo ikibazo, Reka ntabwo jyewe nawe uri gushaka Reka njyewe rero nanga igitekerezo cyanjye uko mbyumva, sibyo? Igikwi. Ya, ubu ngubu ubuyobozi bwa Rayon Sport turimo kureba buri active ni FC, sibyo? Association. FC byageze mu gihe cya recruitment, Ariko board isa nkaho uduhe igisubizo kirambye. Ya, uretse aka kanya ngirimo ndareba kugira ngo shampiyona, ubu Rayon Sport aka kanya na shampiyona turabireba ko kuzahura n'ibibazo byinshi. Urumva, FC niba yarabonye koko board batarimo guhuza, igafata Rayon Sport bakarokirita, sibyo? Bakaba aka kanya aribo barimo kuyobora batanagihura, sibyo? FC ubwo niba ari Tadeo, nakore ibyo agomba n'ubuyobozi bwe n'abo bakorana bayobora ikipe. Abaheze? Sibyo, ubwo Tanzania se hari uwo babonye bari bari kumwe? Ubwo niba abo ngabo nabo icyo nabasaba, nibareke Ayiyobore wenyine se. Nibareke kwihisha. Niba baramuvuyemo, nibandike Cyangwa amabaruwa. avumbura abareyoboye. Oya, nibandike amabaruwa, ariko kugira ngo tunamenye Ashake abandi n'imyanya. basaza. Bave mu Oya, ishyamba. njyewe ikintu nemera, aho kugira ngo ubeshye ngo uri muri komite utarimo, andika ibaruwa banagusimbuza. Bamenye imyanya Sibyo? itagira abayobozi. Yego rata, nibandike ibaruwa basimburwe, sibyo? Tadeo n'abo bantu azashyiraho. Oya, Tadeo cyangwa nawe nawe niyidekarare niba abona abantu bamushizeho. avuga ati: "Genda birukanye." Oya, nta Njye nsigaye bushobozi. ndi umwe. Ntabwo Tadeo ariwe wirukana, kuko n'inteko rusange yabashyizeho, urumva? Ariko na Tadeo nawe ikintu Ariko namwisabira, ibyo nteko nabona rusange ibintu bimunaniye. none se Faustin, perezida nitumutora, abaminisitiri bakosheje Minisitiri ni ntabirukane. umukozi. Ariko none se visi perezida wa Rayon Sport ahembwa nande? Oya, minisitiri ntabwo ari umukozi. Ni umukozi, kuko Oya. ashyirwaho na perezida wa repubulika. Burya ntabwo ari Si byo umukozi se? minisitiri. Inama y'abaminisitiri, minisitiri ashyirwaho nande se? Oya, umukozi wo muri minisiteri niwe mukozi. None se perezida, minisitiri Burya ashyirwaho nande? abaminisitiri ni Perezida aratorwa, agashyiraho guverinoma. John, Ntabwo Ubundi Tadeo yatowe oya, ashyiraho visi John, perezida. ariko wowe igisubizo utanze ni ikiseza gusa. Njyewe ikintu nisabira Tadeo, Tadeo nabona bimunaniye, abe imfura. Ahubwo abantu batoye Urumva? nabi. Ntabe nk'abandi. Tubona nk'uku kwa Yego. Ahubwo wowe wa mugani uko Leonidas yatanze umwanzuro we akavuga ati: "Nibayihe Muvunyi." Oya. Wowe uwa igisubizo cyawe ni uko Tadeo yakwegura? Rwose nabona bamunanije Oya, batamushaka. vuga aka kanya uko ubibona. Igisubizo kirambye se cyangwa cyavuba? Kirambye nyine. None se Igisubizo kirambye ntabwo ari Muvunyi nanone kuvuga ngo ikipe nibayihe Muvunyi, urumva? Ntayishoboye. Abareyo ubwabo nibicare hamwe, twinenge ikintu cya mbere ko twafayirinze, kuko niba twarasabye RGB kudusubiza Rayon Sport ikayiduha, urumva ntabwo ibyo twasabaga twigeze tubikurikiza. Urumva tugomba kubanza kwigaya mbere na mbere, ariko ubwo ibi byazaba indi saison, kuko iyi yaratangiye. Cyangwa Urumva? Cyangwa RGB yigaye yabasubije Rayon Sport. Oya, nta nubwo ubundi yakabaye izamo, ntabwo yakabaye izamo, urumva? Noneho urumva rero dukwiriye kwigaya, tukareba noneho niki cyakorwa kugira ngo Rayon Sport ibe ikipe, urumva, ihamye, igendera ku mategeko mu gihe kirambye. Urumva, akanaka ntaze ngo kuko natanze amafaranga. Ibyo bintu nibyo bigomba abarego tugomba kurwana nabyo, nubwo bigoye. Urumva, niba ari wa mushinga babonaga ko watanga igisubizo, biwureka, ariko uwo mushinga bakawukomeje ubwabo babanje nibabanze bajye hamwe, kuko wa mushinga Oya, ntabwo wavuze warimo ko bidakunda Ntabwo kujya kujya hamwe hamwe. bidakunda. Baranabigerageje Urumva? kenshi, bigenda byanga. Urumva rero nida, kuko uriya mushinga waje abareba batari hamwe, turabizi twese. Bari hamwe se? Ko hari umuntu ugiye- Muribuka ya nkundura yo kuri Rayon Day? Ko hari umuntu ugiye kuzana miliyari abirukane, nacyo mu gitekerezo. Azabirukana gute? Si izo bushobozi arabufite? Azabirukana agendeye kuri tegeko. Icyo rero uvuga cyo kuvuga ngo nta bushobozi buhari bwo kwirukana bariya bagabo, niho honyine harimo iryo pfundo. Erega abo bagabo uvuga nubirukana nanjye uzaba unyirukanye. Kubera iki se uribo? Wirukanira iki se kandi ari Wese abarezi? uribo. Ntibajya ku ruhande, basigare bameze nk'abafana, batanga ibitekerezo, bajye ku stade, John. bafane, None se, bahabwe reka icyubahiro. nkubaze, John. barizanye ntitwabasabye, urabashyira ku ruhande wowe nde?